Nyine Oya, bagira ya yindi. Bayita n'abana. Ah, ni gutya, ni gutya nayo irimo. Anda nkwongeze n'iyi shati. Ahubwo si wumva? Anda. Ewe Ubwo yewe telefone ubwo nyine ariko uyu mupira wazayamba. Nawe Noneho ntazayaguha. Nanjye iri kote nkahita mbikurikirana. Uyu mupira uzi ko uranankwira. Uwo mupira ni qualité, ni number one, ubona uranguye mu Bushinwa. Mu Bushinwa. Ubwo rero gerayo, nta kundi turi kumwe. Turi kumwe, musaza. Nari Sawa sawa, urakoze. Sawa sawa. Ikigoryi. Kigali haracyarimo imbwa n'inyatsi gusa, ukama telefone y'aya mafaranga sinaca n'izi nzira, nta zina ryanjye numvishe ra si ya nyana y'imbwa irimo kundangisha aho yada kamanze ngenda, ariko banze numve ukuntu bimeze. Nanasira paka tubaga irimo kugaragara. Naho naho bamaze kumvumbura, manze ndebera na radiyo iravuga. Akantu naho nakumvaga muri televiziyo gusa ra, no muri telefone kabamo. Yego, ubushuti bura wapi? Ntabwo twakundanye. Kampani ikomeye, nanjye nabonamo ako kazi se kariya. Ntabwo ndimo, ariko njyewe none ko nta buzima ndi kumvamo se ubwo? Buzima imyenda yanjye yayibye, yayimaze burundu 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 burundu. Ishati nari naguze ejo bundi yayijyanye, ikote, iki, nta n'umwe na rumwe nsigaranye. Njye sinabivamo njyewe, reka reka, sinabivamo. Sha, tubonane, tubonane pe. Komera wa mugabo. Komera. Kuri kwivugisha se? Meze bite sha? Ni sawa. Amakuru? Amakuru ni meza. Ndabona wambaye imyenda mishyashya. Naguze. Kuba wambaye nk'ikigori. Mwe n'umuntu imyenda ukuntu yemere kuri make. Ariko irahendutse iyi ngiyi. Iyi ngiyi imuhaye telefone yonyine, noneho hari n'akandi gapira nasize mu rugo. Nabonye ndambara iyi ngiyi gusa. N'aka gashati n'aka gapira n'iki gipira. Yewe. Sha. None se uwo muntu sha, nukuntu aka gashati ari ejo bundi aribwo nakaguze. Wakaguze? Nendaga kujya gusura chéri wanjye none. Kareka, ni gashyashya, yagakwiye hanze. Nese ahubwo ubwo waba wabonye agasa nako, ariko akanya kurabona ko ari keza. Nuko umupira wanjye se. Uyu se umupira Imana uracyanahumuramo Imana amavuta. ikiriza mu kwiheba. Iracyanahumuramo amavuta mashyashya yo kugira. Ipantaro yo ntabwo ari iyanjye. Ipantaro se? Yo ntabwo ari iyanjye. Iyi ni chéri wayimpaye ipantaro ye, ariko iyi nayiguze ejo nawe n'umuntu arambwira ngo None afite se, ibisubizo umva. by'imbeho. Habuze ikote n'agapira kamwe. N'agapira kamwe. Umuntu bita Buzima si umuzi se? Buzima se? Buzima, nigeze kumva ari kuvuga, ari kuvugira kuri Si telefone. we wayikugurishije iyi myenda, ko ari uvuye hano, ko nanasize nyanditse mu rugo, ko ari si we wayikugurishije? Ariko mu kanya nibwo amaze kuyiba. Nibwo nanjye nyiguze mu kanya, ariko Buzima ntabwo muzi. Okay, ntari mbese ibyanjye ko nabibonye aho kumenya ibindi byo byihorera, ahubwo baba wicaye hano tube tuniganira. Reka rero, nari ngiye gusura chéri, yari yampamagaje, none ubwo ndicaye. Ukaza wambaye nk'ikigori. Aha yewe ni aba. Ntari. Arimo kunsubiza. Ahubwo dore mu ibisanzwe iravuga imyenda nawe we ni wowe, n'uriya. No touch me. No touch me. No touch Dore me. nayo telefone namuhaye. No touch me. Ushaka kumotera vuga 112. Iyi myenda ntabwo ari iyawe. Imyenda yanjye? Rimwe, Oya. kabiri. Rero Umva. iri ni rya kote nakubwiraga ryabuze. Iri ni rya kote yari yambwiye ngo ararisigarana. Urumva Iri kote ni mushaka iryanjye. Iri kote ni iryawe. Ariko muri ya mafaranga warayampaye? Ayahe mafaranga? Ya. Iby'imyenda tubivemo. Ejo sinaguhaye 1000 sha? Ariko iri kote ni. Mpereza telefone yanjye ndahe imyenda yanyu mubisubiremo, mwisubiranemo. Ibi bintu ntabwo byumvikana. Ariko Uyu wenda mureka mbibaze, oya, icara hano ahubwo. Oya. Ewe, ibyanjye ndabibonye nanjye kaniyirukire. None uko none nagiye kuwucika abana we. Yawa mugabo, nanjye kanigendere. Yewe Kandi ibyawe. None se ubuzima aragiye ansigiye neza, ariko ntakundi sha musi urancitse, ningufata ndakwereka sha, ndakwemeza, reka njye mu rugo, reka ngende, ariko ntakundi sha.